Murakaze neza mu kiganiro menya guteka ikiganiro twigiramo gutegura amafunguro agiye atandukanye yaba ibyo kurya yaba ibyo kunywa aho ushobora kuba wabifatira n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye uyu munsi ubu noneho tugiye kubatekera ibiryo biryoshye cyane ndi kumwe na chef ubizobereyemo araza kubabwira ngo ese tugiye guteka iki ese ni inyama ese ni inkoko munsi turateka twifashishije ikirungo Asante uyu munsi uraza kubasha kumenya byinshi kuri cyo ese gitekwa mu bishyimbo ese gitekwa he kiganiro nimenya guteka ni kiganiro mugiye kugezweho nanjye umufasha Fabiola ni mugiye kuri ya televiziyo yanyu mubibona twamaze kugera mu gikoni ndi kumwe na chef ntago nkiri ngenyine chef wambaye neza merci beaucoup merci beaucoup aha watangira wibwira abakuri iki kiganiro menya guteka murakoze cyane mwongeye mwaramutse neza amazina yanjye banyita Kagame David nkaba uno mwuga mumaze imyaka itari mike cyane maze imyaka nk'itanu mbikoramo so ndi umu expert ndabona wambaye ikirungo Asante Ya, cyane cyane nkuko mubizi kino kiganiro cyacu turi gutangiye gukora hanga cyamenya guterwa mu kiraterwa inkunga na n'ikirungo Asante. Ma uyu munsi chef waduteguriye iki? Uyu munsi nabategura ibintu byinshi bitandukanye. Nkuko mubizi ibintu byo guteka bisaba gutegura. Nabateguriye indyo mwese mwari mumaze iminsi mutekereza munibaza uburyo muzamenya ubwo bumenyi bwo kuba mwabasha kwitegurira indyo nziza nk'iyi ngiyi iwanyu mu rugo tubifashijwemo na Asante tugiye guteka ya tugiye guteka uno munsi nabahitiyemo tugiye kwigira hamwe ukuntu twakora beef stew yacu beef stew abenshi bumva sanswe bayi bagasohoka ukajya ngo muri restaurant runaka cyangwa muri hotel runaka ukajya kumva kuri menu ukajya kumva ku mangwa babadarinze beef stew cyangwa se nawe ukayodaringa ariko mu byukuru utazi uburyo bayitegura neza so uno munsi amatsiga agiye kurangira uno munsi uramenya buri kimwe cyose gisabwa kugira ngo ukore beef stew yawe nziza kabisa nubwo ujya n'abashyitsi bawe babana gusuye bakavuga ati kweli okay ikintu cya mbere numvise hari minyama hanyuma tudatinze turakoresha ibihe birungo Okay, hano mfite ibintu byinshi nateganyije ibirungo byinshi turi bukoreshe ariko iby'ingenzi bya mbere tubanza gukoresha turaba dufite amavuta yacu amavuta yacu kwanza agomba kuba hari rwose amavuta yacu turi bukoreshe agomba kuba hari tuze kugira icyo bita garlic tungurusumu tungurusumu buriya ni ingredients nziza iyo ugiye guteka kuko izamura forever na byita yaba impumuro taste garlic ibihari tuze kugena icyo bita ginger yego ginger a ginger nayo ni tangawizi igitunguru onion yego nacyo turaza kukifashisha mu gutegura beef stew yacu imeze neza tuze gukenera green pepper poivre so abenshi hari ubwoko bwinshi bwa pavuro hari y'umuhondo hari y'umutuku hari n'icyatsi ya uno munsi turakoresha green pepper iyi cyatsi niyo nziza kugira ngo tuze kugira nuze stew yacu imeze neza so turaza kugira n'ibindi birungo turi bukoresha hanga ndabona hano paprika eh hari paprika ariko ikingenzi tugomba kubanzamo ni ikingiki Asante. Asante rero ni kirungo wabona ahantu hose wabuherereye. Niyo mpamvu hari ibirungo byinshi wakoresha ugiye gukoresha za beef stew ariko akenshi na kenshi iyo tugiye gukora ibintu tureba tuvugira urugero ushatse nko gukora nka beef stew uri nk'ahantu utahita ubona za black pepper, za paprika ibyo byose iki kirungo Asante aho waba uri hose wakibona wagikoresha. Gitaninga color gihindura color
y'ibyo kurya. Tuvuga urugero nimba utetse beef zawe ushaka ko beef zawe zisa ari umutuku nyine zigaragara neza. Kuko guteka ibyo kurya ni kimwe ibiryo byiza. Ibiryo byiza mbere yuko umuntu ajya no kubirya bigomba kuba binagaragarira amaso ko ari byiza. So, rero ni byiza mbere na mbere tugomba gukoresha kino kirungo asante. Ese tugikoresha mu nyama gusa cyangwa hari n'ahandi? Iki kirungo gikoresha mu biryo byose washaka. Cyane cyane mu masosi. Iki kirungo ni ideal mu gukora tomato sauce. Tomato sauce abenshi barayizi. No mu bishyimbo nashyiramo? Igishyimbo cyawe nyine kugira ngo kize gisa neza, urabyumva. Aha, ndumva abadukurikiye bose bamaze kumenya ikirungo asante ngo ese kiraza kudufasha iki mu biryo tugiye guteka. Hanyuma tudatinze, hari n'umunyu, hari n'ibindi? Yeah, we have here hanga dufite paprika. Paprika nayo marayiza kamaro kayo. Nayo iradufasha mu mpumuro, mu guhindura kara y'ibyo kurya ndetse na taste. Hano dufite icyo bita black pepper. Ibi byose turabikoresha, ariko dukoresha gake gake. Ni gake tugenda dushyiramo kugira ngo nyine izo forever ndetse n'ubwo buryohe ndetse n'iyo kara ibyo kurya byacu. Kuko iyo duteka ibyo kurya tuba dushaka kubiha umurongo twe dushaka ko bijyaho. Nimba nshaka ko ibyo kurya byanjye bisa umutuku, nimba nshaka ko ibyo kurya byanjye bisi byose ndabikoresha. Hano hari ikindi kirungo turi buze gukoresha icyo bita soy sauce duck. Soy sauce duck. Nayo turaza kuyikoresha kugira ngo tuze gutaninga kara y'inyama zacu. Aha, ndumva ari ibyo birungo tugiye kwifashisha, hanyuma tutabatindiye tugiye gutangira noneho mu gikorwa nyirizina turebe ngo ese iyo nyama yacu iraza kubisa umutuku. Chef, nidasa umutuku ntabwo turi bwumvikane. I promise ko irasa nk'uko ukuri kubitekereza, ndabizi neza ntabwo nyuranya n'ukuri kubitekereza. Urakoze cyane. Umaze gushyiramo amavuta? Yes, ubu ngubu tugiye gutangira guteka beef stew yacu. Tugomba kubanzamo amavuta. Amavuta ntago ari menshi. Tugomba gukoresha amavuta make cyane, make kabisa, amavuta make ariko make. Nta mpamvu yo gukoresha amavuta menshi ntago ari meza. Aya mavuta turaza gutegereza igihe kingana iki kugira ngo tubone gushyiramo ibindi birungo? Ni hagati y'iminota itatu ni kugira ngo amavuta abanze azamuke afate ubushyuhe. Ku buryo nimba dushyizemo ibitunguru byacu bitaninga kara. Hanyuma amavuta yacu ndabona amaze kuba nkashya. Yes, amavuta yamaze kuboneka. Ubu ngubu ikintu tugiye guhita dukurikizaho, tugiye guhita dushyiramo garlic yacu na ginger. Yes, twamaze gukata n'ibirungo hano, ndagenda ngufasha humura. Hano urabona twamaze gukata ibirungo byacu, dufite ibitunguru, dufite poivro, dufite garlic yacu iri chopped, tukagira na ginger yacu iri chopped. Gake. Nukuvuga ngo twabikase cyane tuba duto duto. Mu rurimi rw'amahanga niko babyita, sinzi ukuntu babyita mu Kinyarwanda. Hano dufite seleri yacu, hano dufite n'inyanya zacu. So urabona muno buryo twabikasemo, yaba inyanya, yaba green pepper, yaba ibitunguru, twabikase muri type yo gukata ibyo kurya. Kuko guteka bigendana no gukata. So ubu buryo twabikasemo, mu buryo bwitwa julienne. Abantu bazi ibintu byo mu gikoni nyabo barabizi, twabikase mu buryo buri julienne. So tugiye gutangira rero guteka beef yacu. Hano turatangira na ginger na tungurusumu yacu. Ubundi kenshi usanga abantu bashyira ginger mu bindi bitandukanye, icyayi, ariko ntibashyire ginger ubundi ginger na garlic. Ni ibintu bifunctiona cyane nk'umuti. So mu cyayi bijyamo, mu byo kurya bishobotse no mu biryo ibyaribyo, yaba mu bishyimbo, yaba mu nyama, yaba mu ki. Ibi ni ibirungo byiza cyane iyo ugiye guteka. Nizere ko abantu bajyaga bakoresha tangawize mu cyayi gusa babimenye ko no mu biryo ushobora kuba wabishyira. Yego rwose. So iyo umaze kubishyiramo, gutya utegerezaho gake bikabanza bigataninga kara, bikanafata n'amavuta. Chef, ko bitangiye guhumura biraza gushya nyihumeka. Uraza kwihangana rwose. Uraza kwihangana tutaranashyiramo n'ikirungo asante ngo noneho binahinduke. Hari abantu nzi bakunda ibintu bisa umutuku kweri. Yabona ibiryo bisa umutuku ati ibi biraryoshye. Ubundi teste y'ibyo kurya kenshi na kenshi, tuvuga urugero nimba ufite nka resitora uteka, utekera abantu benshi,
cyambere ibiryo uko bigaragara uko bigaragara uko bigaragarira amaso appearance yabyo bikurura kwanza binatera appetit yes tujye guhita dukurikizaho ibitunguru yego ibi bitunguru wakase bingana iki ni kimwe ni bibiri bitunguru kimwe cyonyine yego ariko ndabona ari kinini ni kinini cyane ariko nta nubwo ndi bubikoreshe byose ndabisikoresha bice ibindi misigaze ndabikoresha nzabikoresha ikindi gihe ubu tumaze gushyiramo tungurusumu twashyizemo tangawize n'ibitunguru tudutegerejeho gake bibanze bitaninge kala aha hanyuma ibitunguru byacu ndabona byatangiye guhindura ibara chef arakurikira hiki ya kintu tujye guhita twongera tugakurikizaho tujye gushyiraho icyo bita poivro ya poivro yo wakase ingana iki nayo nakase imwe yego kuko nayo nago ndi buyikoreshe yose ndakoreshaho duke murakoze cyane okay ubwo nayo tugiye kongera dukomeze tugaragure nayo ifate amavuta nayo ise ni kubitwa n'amavuta twari tumaze gushyiramo green pepper zacu umunota twari dutegereje ndabona bimaze gucamo ubu noneho twashyiramo ikindi kintu ngo tugiye gushyiramo icyo bita seleri seleri ariko njye numva ngo ntago ari nziza ku bagabo nibyo izo ni mindset izi ni vegetable ni imboga so rero kumva ngo imboga ikintu kiri natural bahinga mu butaka kikazamuka ngo ni effect imbi ku bantu ntago mbizi ibintu byo ngiye twazifashisha umuganga ubisobanukiye akadusobanura ariko njyewe nsa irakoreshwa cyane yego aha ubwo nabwo turakomeza tuvange yes tukomeza tuvange komeza tuvange ku buryo iki gitunguru cyacu poivro yacu na bya bindi byose twashyizemo biri buze gufata odeli ya seleri seleri ni imboga rwatsi nziza ugomba gukoresha kenshi na kenshi mu gihe uri guteka uruboga rwawe nk'inyama inkoko ibi byo nk'ibyo ngibyo ugomba kwifashisha seleri cyangwa prisile ese chef ukunda inyama inyama ndazikunda ndazikunda ko ni imboga se nakanga imboga kuki utatetse dodo niba ukunda imboga dodo nzazitegura mu kindi kiganiro kizaza nabwo ndabitegura abantu benshi ntabwo bazi gutegura dodo kandi dodo ni ibyo kurya byiza abanyarwanda benshi bakunze gukoresha barya bakunze guteka bakarya mu ngo nyinshi zo mu gihugu barya dodo abanyarwanda barya dodo so nzazana sisiteme nziza yo gutegura dodo nziza mu ngo kandi ndabizi mwe mudukurikiranye bizabashimisha cyane yes ikiganiro menya guteka kiba gihari kugira ngo mubashe kumenya uburyo ushobora kubategura amafunguro menshi agiye atandukanye aho waba uri hose kandi mu by'ukuri dukoresheje n'ibirungo bike cyane twamaze gushyiramo bitunguru byacu poivro zacu butugiye gushyiramo magi biba byiza turakoresha utumagi tungahe dutatu ariko utanadufite wakoresha umunyu usanzwe mfasha rwose ubu ngubu tukaba tumaze gushyiramo magi yacu tugomba gukaraga ukagaraga ku buryo bya birungo byawe byose wamaze gushyiramo bifashe umunyu cyangwa bifashe uburyohe ukanatestinga ukumva utangiye kujabura ntabwo ari kujabura no gutestinga hanyuma akenshi usanga abantu bafata ibirungo byose bakabishyiramo rimwe ese ni byiza cyangwa ugomba kugenda uhera kuri kimwe kimwe njye sinzi ukuntu abashefu bagira ubumenyi bwinshi butandukanye kuko umushefu umwe aba yarakoreye ahantu undi yarigiye ahantu undi yarakoreye ahandi akenshi na kenshi ntago bakunze guhuza sisiteme ariko sisiteme iri international ikora ikirungo igihe kigiramo ntago ari ikindi kigiramo kuko ntago bihira kimwe ntago wafata karoti ngo uvuge ngo irahira kimwe n'ibitunguru cyangwa na poivro ntago wafata umuteja ngo uvuge ngo urahira kimwe n'ibitunguru cyangwa poivro so niyo mpamvu igitinda gushya
cyangwa igitebo kagushya ugenda ubikurikire ubishyiramo n'igitinda gufata amavuta ugenda ubishyiramo mu byo kurya utetse bitewe n'igihe icyo kintu gifata kugira ngo kibe gihiye niyo mpamvu ngiye rero ntigeze bifata byose ngo mbishyiriremo icyarimwe okay turakomeje ndabona rwose bisa neza hakurikiye hiki ubu ngubu tugiye gushyiramo buryohe ikirungo buryohe se ikirungo buryohe ntago ari buryohe tugiye gushyiramo ikirungo asante asante rata asante sana asante iraza gufasha iki mu biryo byacu asante ikintu cya mbere igira odeli nziza impumuro uko ibiryo kurya birimo asante iyo ukibirya uhita wumva kuko ni ikirungo asante niyo bitarimo urabyumva kuko gihumura ukwacyo ikindi cyeke biri ikirungo asante gihindura ibyo kurya umutuku gihindura kara umutuku urabizi gihindura ibyo kurya umutuku ikindi cyongera test uburyohe niyo mpamvu wakise ikirungo buryohe niyo mpamvu ngiye nakise buryohe ako ni aka nickname kanjye mumbabarire ako ni aka nickname kanjye nahaye ikirungo asante ehe aha ikiganiro nimenya guteka ikirungo na asante asante shyiramo nukuvuga ngo nta nubwo ari ngombwa ko washyiramo yose rwose nta mpamvu yo gushyiramo biterwa n'ingano ibyo kurya utetse ariko ngiye kubera yuko netse ibyo kurya bitari byinshi niyo mpamvu nayishyizemo kuko irakora cyane ko bihise biba umutuku cyane asa neza pe ehe ahangaha turakomeje gushyiramo n'utundi turungo twacu hano mfite akandi karungo nako nkagashyiramo mfite na ka black pepper nako nkashyiramo ndabona ushyizemo gakeka hose ibibindi byose nta ndabikeneye kugira ngo ibyo kurya byanjye mbihe umurongo nshaka ariko ntabwo biba bikenewe cyane ufite asante ukagira na ka black pepper ukagira na biriya birungo bindi byose twakaze warya urubuga rwawe neza cyane rusa mu buryo ushaka aha hanyuma ubu noneho hakurikiye iki chef uragira ngo se turi hafi kurya cyambere ni ukurya kandi tukari ibyo kurya dushaka ibyo kurya byiza nkawe wowe udukurikiranye kuri televiziyo BTN ndagira ngo dutangirane runo rugendo uduhe umwanya wawe natwe tuguhe ubumenyi bwacu for free tubwiye ibyo buri kimwe cyose wakenera wakoresha mu guteka iwawe wagize abashyitsi ikintu tube tugusabye ni ukubana natwe ubungubu tugiye guhita dushyiramo twamaze gukora ubungubu mbere yo kugira ngo tugire ikindi kintu cyose tubanza gukora urabona ngira ngo wowe turi kumwangaho urabona bimeze bite kwanza icya mbere birasa neza icya kabiri birahumura icya gatatu biraryoshye nubwo ntarabirya murakoze uratestinga niwe wa mbere uguze gutestinga urakoze cyane none tugiye gushyiramo inyama zacu ziratogosheje n'imbisi bimeze bite ndagira ngo abadukurikiye babanze gusobanukirwa ibi bintu bibiri hari ababanza bakazitogosa hari n'abatazitogosa baziteka mu mavuta akaba abanza ugakata inyama zawe ukazimarina ubundi ukaziteka mu mavuta zidatogosheje ari mbisi ariko twe sisiteme twabahitiyemo ni sisiteme ikoreshwa n'umuntu uwo ari we wese umuntu uwo ari we wese twabanje tutogosa inyama zacu ngizi rwose inyama zacu ngizi twamaze kuzitogosa buri kintu nta kindi tugiye kuzikora tugiye kuziryoshya tugiye kuzigira uko dushaka ntabwo nabampayeho imwe se itogoshe mu gihe ntegereje izikaranze mwahe imwe itogosheje ahubwo murakoze twakomeje wari guhita ukuraho akabazo
Inyama zacu tuzishyizemo. Ehe, inyama zacu tuzishyizemo. Muri bya birungo byose twamaze gutegura, twabihaye buryohe dushaka, twabihaye kara dushaka dukoresheje ikirungo cyacu asante. Aha. Hanyuma ibi biraza gufata iminota ingahe kuko ntegereje kuza kubona ibi ntago bifata igihe kinini cyane icyambere no kugira ngo inyama zacu zibanze zifata iki ikirungo cyacu asante kuburyo na nimumuro yayo uyifashe no mu isosi yacu inyama zacu ziriwe zifite uhita ubyumva chef birasa neza pe murakoze cyane hanyuma chef nari nzi ko tugiye kwarura ubu biryo byamaze gushya uzanye ibindi biki kandi ubu ngubu urabona mbaga zacu twamaze kuzitegura bibi ariko birasa nibigiye kuboneka birasa nibigiye kuboneka tugiye gushyiramo inyanya inyanya zacu muri bino byo kurya byacu ndende ko zifunctiona zikora nk'imboga ni byiza kurya ibyo kurya kuko urabona ukuntu rumeze bya bindi by'imbere byavuyemo bira bigomba gukora isosi ubu ngo inyanya zanjye zenda gufunctiona nk'iki nka nk'imboga aha izo ni inyanya zingaye wakase ahubwo wakibaza uti ngo kucyuza ishyizemo aka kanya utazishyizemo mbere kabandi bakunze kuzikoresha mbere ya impamvu zishyizemo ubu ngo nuko nshaka kugira ngo ibyo kurya byanjye inyanya zigumye zigaragaramo neza n'imboga washyizemo ni rumwe n'ebyiri ni rumwe rwonyine nikongera dushyiremo uduha dupresire batwita dupresire duhabu tuno twatsi yego aha turaza kudufasha iki utu twatsi natwe twongeramo odeli ndetse no kugaragara kw'ibyo kurya byacu babigaragara neza cyane ibyo ntago turi butegereze iminota myinshi kugira ngo bibashe gusha nta minota myinshi rwose Hanyuma muri ibi biryo twatetse cyangwa se n'ahandi hantu hagiye hatandukanye usanga kenshi nk'abantu bateka bagapfundikira ibiryo byabo abandi ugasanga bakomeje guteka badapfundikiye ese ibyiza ni ibihe ubundi guteka iyo utetse nta mpamvu yo guteka ibyo kurya byawe bidapfundikiye ugomba gupfundikira ibyo kurya byawe kugira ngo ubana akirinda n'ibintu byanaturuka hejuru bikagwamo cyangwa se na temperature y'izamutse bidapfundikiye ibiryo bitinda gushya biba byiza iyo upfundikiye ibyo kurya byawe utetse ariko ukaba hafi unacunganwa n'umuriro uri gukoresha kuri gaze urakoze cyane reka nibutse abakurikiye ikiganiro menya guteka ko ari ikiganiro twigiramo gutegura amafunguro agiye atandukanye ni ikiganiro mukurikira wa gatandatu saa tanu z'amanywa hanyuma cyaba cyagucitse kongera kugikurikira kuwa mbere saa tatu n'igice za mu gitondo nyuma chef umwanya nkunda cyane ugezweho wambira iki muri aka kanya akubwira guryoherwe ikintu cya mbere ibiryo byawe birasa neza ndabona binadekoye neza ibi ni icyo yashyizeho izo ni veggies nashyizeho ndekoresheje utukaroti n'udupresire izo ni veggies zirya umuceri n'agasitiyo kawe sitiyo yacu mwana we harya inyama wambwiye ngo ni beef ni beef okay hanyuma irasa neza harya nyibutsa mu birungo twashyizemo ndibuka asante yonyine asante niyo yatumye biba gutya ya nicyo kirungo cyari kibanze ko nicyo twakoresheje cyane uravuze ngo tubwire abadukurikiye ngo nyaboneka mu biryo bazateka ntihazaburemo asante kumbwiye cyane rwose kuko uzi cyiza se asante iri buri hamwe yego waburi mu cyaro waburi mu mujyi waburi muri karitsiye butike yose wajyamo ntabwo waburi kirungo asante kandi ku giciro gito hanyuma mbwira bon appétit kiryoherwa
rimwe kabiri gatatu uburyo nishimira ibiryo mana yanjye sinzi Take away the same, it goes. Hanyuma chef reka ngushimire n'ukuri watetse ibiryo byiza cyane. Urakoze gushimira ariko n'inshingano zacu mu kazi ko dukora kugira ngo ibyo dukora tubikore neza kandi biryohere abantu baba babishaka. Urakoze cyane reka nshimire n'abari bakurikiye ikiganiro menya guteka. Nizere ko namwe amafunguro nk'aya muzayategura aho mwaba muri hose, yaba mu rugo, yaba muri restaurant, ahantu henshi hagiye hatandukanye. Ikiganiro ni menya guteka, ikiganiro mukurikira buri wa gatandatu saa tanu z'amanywa, kikongera gusubiramo ku wa mbere saa tatu n'igice za mu gitondo. Mukomeze mugire ibihe byiza. Ikiganiro cyari menya guteka, twari turi kumwe n'ikirungo Asante gituma ibiryo byawe biryoha bihumura, kandi abantu ahariho hose ushobora kuba wagihasanga, yaba muri botike, yaba muri alimentation, muri supermarket, ahantu ahariho hose ushobora kuhasanga ikirungo Asante. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola, mukomeze mugire ibihe byiza.